Buhamya bwawe bw'ejo, intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Ubukene ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Tumira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe. Kubwa Frank hari inshuti ze zavuye mu Bwongereza. Hari umudamu wavuye mu Bwongereza mu kwezi kw'icyenda muri 2020, twahuriye nawe i Bujumbura, aramanura kura hano ndi muri aka karere ka Ngozi, ndamanuka ije Bujumbura, ija kubonana n'uwo mubyeyi. Uwo mugore ni umugore w'umurundikazi, ni umubyeyi wubatse afite abana batandatu, akaba n'umugore w'umuzungu. Yakurikiranye Frank kuri YouTube, amaze kumukurikirana biba ngombwa kuko amusaba, amubaza kuko agira ababyeyi bwite bamubyara, ababwira kuko abagira kandi baba mu Burundi. Wa mudamu ava mu Bwongereza araza ashika mu Burundi i Bujumbura. Amaze kuva i Bujumbura atumaho, ndamanuka ndagenda nja kubonana nawe. Nja kubonana nawe amaso ku yandi, ndetse ari kumwe n'umwana wiwe mutoya, bari kumwe. Ndamubona, turaramukanya, turahoberana, turanezerwa, ndetse turanasengana, turicarana nawe aho ziri mu bihugu bitandukanye. Ndabizi kuko bamukurikiranye benshi cyane. Hari n'abandi benshi maze kugwiza amanamba yabo cyangwa se amanimero yabo ya telefone bantelefona. Hari n'abagize icyo bakora banshimira kuko kubwa Frank. Abo ngabo bose aho bari ndabizi kuko bakurikirana. Ndabashimiye. Imana yo mu ijuru izi guhemba abayo, Imana yo mu ijuru izi guhemba abakoze neza, bambaye umugisha aho bari hose. Barabizi abarambuye ibiganza byabo, ni ukuvuga ngo nambaye amahuzu menshi y'inshuti za Frank. Abo ngabo bose ndabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ndashimira ababyeyi ba Frank bamureze kuri uyu munsi. Rimwe na rimwe iyo mukurikirana kuri YouTube numva avuga ngo afite ababyeyi iriya ari agasore akagira n'ababyeyi be bamubyaye ino mu Burundi. Abo babyeyi bamureze ndabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ndashimira ababyeyi bamureze mu itorero asengeramo, hari aho yasengeye kera, hari n'ahari ubu nyine, kubera ibihe byo kugenda bazerera, rimwe na rimwe biga mu mashuri aho biga imyaka imwe siho bigira n'ahandi. Hari ababyeyi yabanye nabo mbere akiri mu mashuri abanza, abo nabo ndabashimiye. Imana yo mu ijuru ibahereze umugisha. Ndashimira ababyeyi bamufite kuri uyu munsi ahasengera muri Foursquare, ababyeyi bamufite ndabashimiye. Imana yo mu ijuru ibahereze umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya kumukiza. Haleluya, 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 amen. Murakoze cyane. Ibyo ni ibintu biba ku mutima, ntekereza ku manywa na nijoro, ntekereza ku nshuti za Frank, iyo mbakurikiranye cyane cyane kubera impamvu za Frank. Iyo mbakurikirana nkareba inshuti ziwe bari kuririmbana, nkareba akikoro bafite kubera we, bitera umutima waje kwishima cyane. Ariko rero igihe cyari kitaragera, ariko igihe cyari kibi, iki nicyo gihe cy'Imana. Narabitekerezaga mu mutima wanje bikampekeramo, ariko igihe cyari ik'Imana yo ntakiza kisoba, zose biza biba mu gihe cyayo. Wenda je bari nabitekereje igihe kirekire, ariko kandi igihe cy'Imana cyari iki ngiki. Rero ndashimira inshuti za Frank zose aho ziri mu bihugu bitandukanye, ndabizi kuko bamukurikiranye benshi cyane. Hari n'abandi benshi maze kugwiza amanamba yabo cyangwa se amanimero yabo ya telefone bantelefona. Hari n'abagize icyo bakora banshimira kuko kubwa Frank. Abo ngabo bose aho bari ndabizi kuko bakurikirana. Ndabashimiye. Ndabashimiye. Imana yo mu ijuru izi guhemba abayo, Imana yo mu ijuru izi guhemba abakoze neza. Bambaye umugisha aho bari hose. Barabizi abarambuye ibiganza byabo, ni ukuvuga ngo nambaye amahuzu menshi y'inshuti za Frank. Abo ngabo bose ndabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ndashimira ababyeyi ba Frank bamureze kuri uyu munsi. Rimwe na rimwe iyo mukurikirana kuri YouTube numva avuga ngo afite ababyeyi iriya ari agasore akagira n'ababyeyi be bamubyaye ino mu Burundi. Abo babyeyi bamureze ndabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ndashimira ababyeyi bamureze mu itorero asengeramo, hari aho yasengeye kera, hari n'ahari ubu nyine, kubera ibihe byo kugenda bazerera rimwe na rimwe biga mu mashuri aho biga imyaka imwe siho bigira n'ahandi. Hari ababyeyi yabanye nabo mbere akiri mu mashuri abanza, abo nabo ndabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ndashimira ababyeyi bamufite kuri uyu munsi ahasengera muri Foursquare, ababyeyi bamufite ndabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Umwana mwamureze neza, mwamutoje agakiza, mwamureze nk'uko naje umubyeyi ubyifuza. Rero ibyo mwakoze byose ni ukuri ndatinze, Imana irabizi amashimwe ari ku mutima wanje. Ndabashimiye kuri uyu munsi. Imana yo mu ijuru ibahereze umugisha. Woba umaze kubona ibintu cyangwa se umuntu ukubwira ku bwa Frank, ndabizi ko ari benshi, ariko akaza ari wewe gusa aje kureba, akugana akakubwira ati shaka kukubona, haba Abarundi haba abandi gusa duturanye, baza kubera gusa Frank bakakuzanira nyine n'agashimwe. Biranejeje cyane. Tekereza cyane wibuke. Tutarabivuga. Ku bwa Frank hari inshuti ze zavuye mu Bwongereza. Hari umudamu wavuye mu Bwongereza mu kwezi kw'icyenda muri 2020. Twahuriye nawe i Bujumbura. Aramanura kura hano ndi muri aka karere ka Ngozi, ndamanuka ejo Bujumbura. Nja kubonana n'uwo mubyeyi, uwo mugore ni umugore w'umurundikazi, ni umubyeyi wubatse afite abana batandatu, akaba n'umugore w'umuzungu. Yakurikiranye Frank kuri YouTube, amaze kumukurikirana biba ngombwa kuko amusaba, amubaza kuko agira ababyeyi bwite bamubyara, ababwira kuko abagira kandi baba mu Burundi. Wa mudamu ava mu Bwongereza araza ashika mu Burundi i Bujumbura. Amaze kugera i Bujumbura atumaho, ndamanuka ndagenda nja kubonana nawe. Nja kubonana nawe amaso ku yandi, ndetse ari kumwe n'umwana wiwe mutoya abari kumwe. Ndamubona turaramukanya, turahoberana, turanezerwa, ndetse turanasengana, turicarana nawe, twifatana nawe amafoto. Uwo nguwo iyo naramubonye twabonanye nawe. N'abandi benshi batabonye uburyo bwo kugera ino baranderefonaga n'ubu turakomeje kwakira amatelefone yabo uko bukeye uko bwije. Murakoze. Nejejwe nuko nacunguwe n'amaraso ya Yesu, yarakijije ndamushima cyane. Haleluya, haleluya, haleluya kumukiza. Haleluya, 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 amen. Haleluya, haleluya, haleluya kumukiza. Haleluya, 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 amen. Munezerwe mushima Imana y'amabazukiza, mushima Imana mwe rubanda mwese. Haleluya, haleluya, haleluya kumukiza. Haleluya, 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 amen. Haleluya, haleluya, haleluya kumukiza. Haleluya, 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 amen. Asante cyane, urakoze cyane. Hanyuma urwego Frank ari kumubonaho, ushaka ko yogera ku rwego. Frank urwego. Nifuza kuko yabamo icyo umutima wanjye wifuza ahari kuri uyu munsi. Ndifuza kuko yo kongera kandi agatera intambwe, akaririmba aho aririmba ibimeme bikavuga, abarwayi baryamye mu bitaro bagahaguruka, ibimuga byamugaye bigahaguruka bikagenda. Kandi twizeye ibyo kuko bishobora kuba kuko twamenye Imana yaduhamagaye. Na Yesu niko yabwiye abigishwa ariko basezera aje kuja mu ijuru, yababwiye ijambo arababwira ngo nimugira kwizera mu mitima yanyu, mukagira kwizera mu mitima yanyu, ibyo ndiko nkora kuri uyu munsi mwebwe muzarushizaho mukore n'ibitari. Kubera kuko Yesu yakoze ibitangaza byinshi, yarasengaga impumyi zigahumuka, agahagurutsa ibirema, ndetse ngo n'ibiragi bikavuga kubw'imbaraga zari muri Yesu. Ariko asigaze isezeranije abigishwa be, arababwira ngo nimugira kwizera kandi mugakiranuka mu mitima yanyu, mugakomerera mu mbaraga z'ubushobozi bw'Imana, ngo mwebwe muzakora ibiruta ibyo. Niyo mpamvu nifuza ko umwana wanje Frank ashobora gukora ibitangaza, akaririmba kugeza ubwo abarwayi bahaguruka bagakira, ibiragi bikavuga, ibimuga bigahaguruka bikagenda kubwa Frank. Asante cyane. Mu masezerano muba mubwiranye n'Imana, hari amasezerano uri kubona atangiye kuzura kubera Frank? Menshi cyane. Asante. Umwanya ni mutoya, ariko amasezerano turayafite menshi kubera kuko hari ibyo Imana yavuze ku rugo rwacu, cyangwa se mu rugo rwanje, bivuye muri uriya musore waje Frank. Imana yaravuze ngo tuzaza tumureba ngo nk'uku tureba ngo inyenyeri ku ijuru, uko nguko ngo turangiza tukararama tukareba ngo inyenyeri ku ijuru, uko nguko ngo niko tuzaturangiza Frank. Yego. Asante cyane. Kubw'impamvu z'umwanya n'amasaha n'ikirere ukuntu kirimo kugenda kimera nabi, abakunzi rero mwumvise ko afite ibintu byinshi bwa Frank. Tuzogenda tubagezaho uko bukeye n'uko bwije ibiganiro byiwe. Reka turirimbire indirimbo imwe ya Frank hanyuma turangize. Mwaba mukoze. Ndiyo, murakoze cyane. Asante. Za Frank cyangwa se iby'urugo rwacu tugize ngo tubivuge, ntabwo dushobora kubibonera. N'ibyo abakunzi biwe, n'ibyo abakunzi be, inshuti ze zose n'abayobozi be bamuretse mu buryo bw'umwuka. Ibyo twagira ngo tubivuge ntabwo dushobora kubibonera umwanya. Indirimbo zo twagira ngo tuziririmbe sinshobora kuzibonera umwanya, ariko kandi reka ndirimbe gutya bukeya, ariko bibafashe namwe aho muherereye hose. Asante cyane. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo, intambara urwana none nibwo buhamya bwawe bw'ejo, ubukene ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Tumira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe. Tumira Yesu niwe gisubizo cy'ibibazo wibaza ku buzima bwawe. Asante cyane. Dufashe umwanya wo gushimira abantu bose bakurikiranye kino kiganiro n'abaduhaye kino kibanza, nawe ku bwawe by'umwihariko. Turavuze ngo Imana turabakunda kandi Imana muje mukomeze kubazigama mu zanyu mu banyu. Murakoze. Asante.